tugenda na kantu kamwe ku kane witwa okay nitwa Semana Frisie ariko izina ry'umurimo w'Imana nkora ko ndu muririmbyi nitwa Yesu aragabura Ongo pitagasura. Ntabwo rero ijwi ndi bonye vuba urabizi maze igihe ntavuga. Ntavuga cyane ntaragabura nkabisubiramo ndetse bugira gatatu. Aragabura. Nkabwira abantu rero ntiyashigishiye agakoma bwa cyari mitanye. Yego. Acakira utuboga agasura ni fresh. Twakore episode kongera ubuhamya bwishi ko urabona kungana nta twashatse uburyo tubaho birabura dutangira kuhiga hirya no hino biranga turindaho inzara iturya nyine iraturya ibayisha umwana umwe wacu umwe wari bucura arapfa turamuhamba ntabwo yigeze arwara yishwe n'inzara mva muri mfata mushiki wanjye tukajya twirwa dushaka ibijumba igihe kiragera rero hari igihe kigera hakaba igihe cy'ihinga n'igihe cyo gusarura cyo Jerome yahita agapfata itaka urefata ukarishira mu kaganza ukariciraho ritari bakanombe sinzi nimba ubibona itaka ry'umucucuru uno hano mu nzira itaka ndiko hano hasi hamwe banyura cyane urarifata ugurishira mu kiganza ugahita uricira muri leta ry'ibumba ry'ubwaryo akanombe ukanombera ugenda uhita ukamira utagahekenye iyo rero ugenda utumira tugenda twikora ugafata n'imigozi ugahekenya mu kimbo cy'imisigati cyangwa se mu kimbo cy'ibyo kunywa imbaraga ziragaruka none se bivuze ngo umuntu wabuze ibyo kurya agiye agafata rino taka rino hano tunyura ugafata ugaciraho ubona n'abantu badukurikira abantu babuze ibyo kurya buriye nabo bariciyeho bakamira imbaraga zagaruka ibyo byose nyine ndi kukubwira imbaraga z'imana kubera iki imana yakoreshaga itaka tukabaho kuki yakoresheje imigozi tukabaho iyo yose ni imbaraga z'imana rero twabiryaga twiramira kugira ngo tubone uko dutaha ibyo rero igihe twabiryaga twebwe wa mwana muto wadukurikiraga wa kane we ntago ibyo yabishoboraga ku minsi igenda yicumaro nawe aba arapfuye ubwo dushingura abana babiri bishwe n'inzara kandi bapfu barebe n'abapfu barebe kuko afata isafuriya rero yari yatetse amateke arakeka none umugore asutsemo amazi abafashe akadeyi agakoza mu musenyi mbona akubisemo arakuba ndavuga ni uyu mugore wari afite ubwenge azi ibyo ari gukora umugore arafata amateke n'ibishyimbo asukemo amazi n'umusenyi yoze n'ikideyi mbona ndikanze ndavuga ni aba bantu ntago ba uyu mugore wapito ndamucunga rero we y'amateke amena mu kararo k'inka ndavugana iranka ntago yagera amateke ndi hano yes nibyo gacukeshi gakomeye kuduhitamo hano kuri Gone Ike TV amahe imana akomeze kubana namwe njyewe nitwa David nk'ibisanzwe ndabasuhuje ahantu hose mwamuherereye mwaba muri mu Rwanda cyangwa hanze y'u Rwanda mwumve ko mbasuhuje kanababwira ko mbakunda cyane bivuye ku mutima ntabakunda cyane bivuye ku mutima sinakwicarana n'uyu mukozi w'imana muri kure imbere yanyu mushobora kuba mumuzi cyangwa bamwe mwarumvise ibikorwa bye ariko ntimwamumenya ku isura abantu benshi bashobora ko bazi ibikorwa bye nituza kubivuga muraza kubimenya ni umuhanuzi ni umuririmbyi ni umuvugabutumwa n'izindi mpano zose imana imushoboje azitugeza ubu rero twageze ngo tuze kuganira nawe tuganire kuri byinshi amagambo yubaka umurimo w'imana amagambo yakomeza imitima y'abantu benshi cyangwa se byinshi kuri we ntaramwakira ngo twibwire reka musabe aze gusengera kino kiganiro kugira ngo imana ize kukituyoboramo ndakwinginze dusengera kuri iki kiganiro ntacyo biba bitwaye gusenga nta kibazo akoreshaga mikorofone kubera ko gusenga n'ubundi usanga ari umwuga wacu gusenga
nibyo byo kurya dufite ni impano twahawe n'Imana nk'ubutunzi gusenga rero ni ibintu nyine ni byo kurya ni byo kunywa ni imyambaro ni ubuzima ni ukubaho gusenga ntago wakurigura binsaba nubwo nana kwemera kugira icyo nkora ntarasenga nese mbere kwengo twikirane tubanze dusengera ikigana tujye kugira niko bimeze Imana ikitiyoboremo tuvuga amagambo yubahisha apana twengo twiyubahisha cyane rwose kadusenge kuko witwa Imana yacu kandi Imana iriho ihora igihe cyose Imana ivuga bikabategeka bigakomera Imana yihagije Imana idasaba ubufasha Imana itajya yaka inkunga igiye gutabara umuntu Imana yumva gutaka no kwinginga k'umuntu igasubiriza igihe Imana yacu bwite turagushimye mbere yo kugira ikintu tuvugira imbere yawe ubanze utubabarire gukiranirwa kwacu kose weze ubugingo bwacu imitima yacu yezwe rwose kandi duhagarare nk'abantu bahamye ibyo wakoze tudashidikanya cyangwa se tutabaza ahubwo tuvuga ibyo twiboneye atari byo twumvishe tuvuga Imana twabonye yacu tukamumaza Imana tuzi tutabajije kuko imirimo wagiye ukora kera na n'uwo munsi uracyayikora nanjye rero ndimo kwamamaza mvuga ibyo wankoreye ngushimira kandi nemera kugukorera igihe cyose ubishaka ndetse njye n'ishaka ryinshi cyane ndashaka kugukorera cyane ari no mpamvu ndiho gusaba ngo uyu mwanya mu mwuka wera umpe imbaraga nyinshi zo kukwamamaza no kugukorera kandi nkore icyo ushaka mu izina rya Kristo Yesu amen yego urakoze cyane nange kwakira kuri Gonarike TV ngo noneho tuganire birambere ica gutyo rwose turaza kugana wimereye uko nguko ni byiza uko nguko nta kibazo to nge ndakuza ariko abantu benshi ntago bakuzi niba naracitswe ngavuga izina ryawe imbere gatoya babyihanga nibyo bumvise so kuri byo bagiye kumva ubu nibyo kure ndagira ngo tutangiye twibwirana abantu mudukurikiranye nge nitwa Nsabimana Felicien ndu mwana wasigaye mfite imyaka 9 ababyeyi banje basize ndi muto mfite iyo myaka uretse gato tubijyanemo neza kuko ibintu nshaka kugira ngo mbwire abantu ndashaka kugira ngo muri iki kigano tugiye gukora nibura njye nkurikirwa n'abantu benshi nibura nk'abantu 500 bihane cyangwa bavuga ati tubonye Imana bundi bushya cyangwa se ibyabo bisubizwe cyangwa abone imbaraga z'Imana muri iki kiganiro tugenda n'akantu kamwe ku kandi witwa okay nitwa Nsabimana Felicien ariko izina ry'umurimo w'Imana nkora ko ndi umuririmbyi nitwa Yesu aragabura nicyo nk'iki nari ntegereje okay nk'iki Yesu aragabura okay Yesu aragabura abantu bashatse bakamva ngo Yesu aragabura Yesu aragabura Yesu aragabura Yesu aragabura derukana kera n'abantu nyine derukana kera abantu baratubuze bamwe bazi ko tutakiriho abandi bazi ko twabivuyemo yego abandi bazi ko twacogoye abandi bazi ko twaguye reka da turacakometa urutare Yesu aragabura reka nihereho ngiye ngiye kuvuga kino kintu kandi abantu bacyumva ragabo kino kintu shobora kuba aribwo bwamenye kukivuga ngiye menya Yesu aragabura namumenye kuteranira ahantu hari habaye konseri naye ndi umunyeshuri ni gasegonderi yes urumva manje bavuga ngo batumiye umuhanzi ariko umuhanzi rero batumiye naye mfite indirimbo ye muri telefone yanjye naye mfite telefone ijya mu memory card urumva manje bavuga ati uyu muhanzi niwe batumiye urumva nayo ndavuga ati reka nshogoshe njye kureba uyu muhanzi njye nsanga niwe urikurimba Yesu aragabura urumva urimba Yesu aragabura mbiyo ngiyo nyuma y'igihe nongera ndakubura eke urumva reka dusuhuze abantu bakunze indirimbo ya Yesu aragabura tubabwira ati tubasuhuze mukomere cyane kugira ngo baze kumenya umuntu turi kumwe nawe tugiriye neza niba urabitubwira mu magambo kugira ngo mbere kugira ngo twinjire mu bwo buhamya niba yatubwira mu magambo kiriya gice cyamenye ngo Yesu aragabura
nibura kitubwiye mu magambo ngo kirukutuganiza nibura kituririmba sinzi ugiye ikintu ugiye kutubwira aya magambo ashaka ngo yatubwire neza mbo yego tuzabigeraho nabyo tuzabigeraho ndashaka kugira ngo tuyumve nabyo tuzabigeraho aya magambo agize ico gice ca mbere ye turabivuga mu magambo kubera ko ijwi ntabwo rirakomera neza urabizi yego urabizi kumaze imisi mu bitaro yego ntabwo rero ijwi ndibonye vuba urabizi maze igihe ntavuga ubwo rero ijwi ribonetse vuba ntago rirakomera kuryo ryaririmba yego twabivuga mu magambo none nk'igitero kimwe nawe proposemo kabiri wo bituririmba cyangwa ubitubwira mu magambo kuko nanzi ko umaze imisi urwaye n'ijwi ryawe ryarabuze yes urabizi hashize proposemo ikintu mu bintu mu bibiri avuga ati tubanze twumvise igice cya mbere gusa nta kibazo niba ari chorus niba ari igice cya mbere sinzi okay igice cya mbere nyine kiravuga ngo mureke mvuge data uwo mukunzi wanje yarankunze ibi bidasubirwaho urumva ijambo ngo bidasubirwaho nuva ngo yarankunze ariko atashidikanyaho ndavuga ona kugiye tema hagati naravuze ngo iyo nza kubura abavandimwe ariko nkabura na Yesu ntago mba nkiriho mba narapfuye kera ubwo hari ibintu nari nibutse hari ibyo nari mbonye hari abapfuye ndeba yego barumuna banjye bapfuye ndi kureba babiri yego kandi bishwe n'inzara ngibyo nibyo tugarukaho rero ko tukumva amagambo ari mu gitero cyo tugiye kugarukaho ya dukomeza kuri korasi okay nkavuga nti rero Yesu aragabura nkavuga cyane ntaragabura nkabisubiramo ndetse bugira gatatu aragabura nkabwira abantu rero nti yashigishiye agakoma bwa cyari mpitanye yego acakira utuboga agasura ni fresh nyine ubwo rero umuntu avuga gutyo hari impamvu agushakira utuboga agasura ni fresh ikabisa nyine none ari ibintu nyine tuta hari umuntu wende ushaka kubwira ngo utuboga singungu ngo tunyabutongo ngo Yesu ngo ibintu ngo byo tuboga muri kino gihe rero umwana utari kubona imboga yari kugwara bwaki oya ngo yanshigije bwaki yari imitanye indirimbo z'abahano yageze uvugishije ukuri mbo turi buze kongera gusubira gukora ntabwo twigeze duhagarika nta n'ikindi kibazo twagize kibazo twahuye nacu n'uburwayi busa nk'ubudutsikamiye nyine buraduhagarika tuzabibwira abantu nyine turaciga iyi si turaciga ibyo guha abantu Imana iraca dutoza rero niyo mpamvu twabuze kubw'uburwayi ntabwo twabuze kubera twaguye ahubwo twabuze kubw'uburwayi yego noneho hari n'indi ndirimbo waririmbye igihekane rya ajya ni igihekane rya yes igihekane rya sasa aho niho nshaka ngo dutangire urugendo rwacu aho ngaho ubundi indirimbo Yesu aragabura ubundi ishingiye ku nkuru mpamo cyangwa ni kwa kundire w'ubuzima nk'umuhanzi ukavuga ati wenda nkurikije wenda n'abantu barimo njye ntago ari byo ariko ndwanga ubundi buzima bwo ndi muntu cyangwa se nkavuga ati ubu ni ubuzima bwanjye ndirimbyemo indirimbo kuko nta kundi kuntu nabona nabuvuga noneho ukabufata ubuzima bwawe bwose ukabushyira mu minota itatu cya ifite iminota ingahe igira iminota itanu na minota itanu n'amasegonda gutyo cyangwa itaratushitse ugafata ubuzima bwawe bwose ukavuga ati reka mfatemo dukeya ntushye mu minota itanu ubu ngubu rero niba turakora epizode niba turakora iki ni ubuzima bwawe mpamo twakora epizode kongera ubuhamya bwishi ko urabona kungana nta mu buryo bwiza ubwo kubwira abantu neza kugira basobanukirwe nakubwiye nyine turacari ku ishuri rero ubuzima bwacu bwishi bwaranzwe n'imibabaro rero ntago ibintu byose twaciye mu twabivuga ngo aka kanya tubirangize tuzide dukora episode ni ugukora gace noneho abantu bakumva ko twakomeza kubaho ubuhamya tukasubira ntacyo bitwaye icyo nicyo nashakaga Yesu aragabura part 1 episode by Yesu aragabura ya urugendo rw'ubuzima niko tugise tukita urugendo rw'ubuzima Yesu aragabura part 1 yes bivuze neza urugendo rw'ubuzima Yesu aragabura part 1 yeah. utakoresha izina ry'iki ry'umurimo w'Imana ubundi Yesu aragabura ni muntu ki mbo Yesu aragabura nyine nkuko twabivuze Yesu aragabura ni umuntu wavutse nk'abandi bana yego amvuka ndumwana wa kabiri kwa mama
Mama yari umugore wa kabiri kwa twavukanaga turabana batanu igero kino gihe kinkubiri kintambara isa nkiri kurangira ababyeyi banje namwe bagendiyemo ba kuranga muri za 97 ya hano muri yabacengeze 97 aho na 97 kino gihe bazaga bagafata abantu babakuye mu mazu bakabica ubwo rero mama na papa bagendiyemo ubwo twe dusigara ntaho tubarizwa icyo gihe rero twashatse uburyo tubaho birabura dutangira kuhigahiga hirya no hino biranga turinda inzara iturya nyine iraturya iraturya ibayisha umwana umwe wacu umwe wari bucura arapfa turamuhamba ntabwo yigeze arwara yishwe n'inzara ya migero tubonye ibaye gutyo nje nari ukuru kubona meze gutya nubwo uru kubona nitonze nari ncabutse ico gihe buri inzara iritumushabuka mvamo mfata mushiki wanje tukajya twirwa dushaka ibijumba ahagiye kiragera rero hari giye kigera hakaba igiye kihinga ni gihe cyo gusarura giye kihinga ro ntacu twabaye ko twarajumburaga ibijumba tukabibona yego ariko mu gihe cyo gutera imigozi igihe cyo gutera imigozi igihe cyo gutera tuza kubibura ibijumba ubwo natwe twashe kushumbura tukabibura tukahekenya ibinombe burari uburyo ikinombe cy'izuba kinombe cy'izuba kiraryoha burya kibitaka se kanombe kararyoha cyangwa se iritakari bariri ribamo magahanda ahantu banyuze ry'umucucano ry'umusozi iratakari iraryoha ibitaka none none urabona hari gihe nari ifite nka 13 13 yes 14 aho ngaho urumva rero twajyaga kujumbura tukajya nk'ahantu kure gutaha bikabura kubera ko twabuze ingufu zitugarura twabuze ibijumba twabuze abo dutwarira ifumbire twabuze abo dusaba twashusonzeyeyo twica ahantu nk'umugatari ntawara mirundi nta n'udufitiye impuhwe ngo araducura cyo Jeremiya ahitaga mfata itaka urayifata ukarishyira mu kaganza ukaricyiraho ritari bakanombe sinzi nimba ubibona itaka ry'umucucuru uno hano mu nzira itaka ndi kubona hano hasi hamwe baba banyura cyane urarifata ugarishyira mu kiganza ugahita uriciramo ritari ry'ibumba ry'ubwaryo akanombe ukanombe rugenda uhita ukamira utagahekenye iyo rero ugenda utumira tugenda twikora ugafata n'imigozi ugahekenya mu kimbo cy'imisigati cyangwa se mu kimbo cy'ibyo kunywa imbaraga ziragaruka tugataha none se bivuze ngo umuntu wabuze ibyo kurya agiye agafata rino taka rino hano tunyura ugafata ugaciraho ubona n'abantu badukurikira abantu babuze ibyo kurya burya nabo bariciyeho bakamira imbaraga zagaruka ibyo byose nyine ndi kukubwira imbaraga z'imana kubera iki imana yakoreshaga itaka tukabaho kuki yakoresheje imigozi tukabaho iyo yose ni imbaraga z'imana twariye ibyica ariko ntibyagiye icyo bidutwara bivuze ngo ibyo ntabwo ari ibiribwa ariko ijambo ry'imana riravuga ngo muzarya ibyica ariko ntacu bizabatwara ibyo rero twabiryaga twiramira kugira ngo tubone uko dutaha ibyo rero igihe twabiryaga twebwe wa mwana muto wadukurikiraga wa kane we ntago ibyabishoboraga ku minsi igenda yicumaro nawe aba arapfuye ubwo dushingura abana babiri bishwe n'inzara n'abapfu bareba kuko wa mbere tunamushinguranye na mukuru wanjye wa kabiri nayo nsanga imbwa ziri kumuri gatamukanwa naho tuje kumushingura kuko yaguye ku muhanda imbwa aho twabaga bari bafite akabwa umwana wacu yapfuye nyine yarayuyaherayo arapfa dusanga imbwa iri kumuri gatamukanwa nyine ubwo twaramufashe niwe turamushingura ubwo icyo gihe rero twese dupanga ukuntu twabaho abo basigaye batatu mbagira inama umwe shaka huba nanjye shaka homba nawe ushaka homba tubeho dushaka ukuntu twabaho ubwo rero mukuru wanjye ahise ahabona aho kuba mushiki wanjye arahabona nsigara ari ngewe rero ntafite mu bana batatu bari bahari urumva njye nasigaye ntafite ahantu naba ariko nkaba nari nshakura
hari umugabo rutwe dufite urumva natangiye ubuhamya so byumvishe natangiye cyane naje ndumva okay. Nashakaga aha wundi dushaka kujya ngo tubwire abantu imana ko kitanga ibyo kurya yego ese imana ishobora gutabara umuntu babaye akarya kuko hari abantu babona umuntu ariho hari umuntu uvuka akavuka neza akabona rya kanwa akumva ko nabandi ariko bavuka oya hari abavuka neza bakarya bakananwa bakamera neza ariko hari nabandi bavuka nabi icyo uko kanura kumvisha bavuka nabi bakarya byica gusa bigice batwara aka kanya hari umwana waje mu mbeho akarwara ariko sahi hari umwana uri kurara hanze akanariya imyanda akabaho icyo kintu sucumvishe kucyumva neza cyane rwose icyo gihe rero twebwe twari tubaye muri ubwo buzima noneho ndavuga nti rero nuko ubwo mushiki wanjye atangira uburyo bwo kuja aranyita nk'umuntu wasigaye mu rugo mushiki wanjye rero atetse atsimba ibishyimbo gutsimba abantu barabyumva ni ukumwe guteka ibishyimbo bidumye ya hari abanywa bwa gutsimba ntabyumve igihe rero yari atetse afata umugozi apfundika mu nda yego ubwo byari bibiza ubwa mbere arayora n'agasahani asuka mu giteteyi ashinda avugije induru baramufata basanga ni ibishyimbo yibye nabyo by'imipfunyo by'imipfunyo biri kubira nyine ubwo rero bamuhaye imbabazi afata umwanzuro ko utazongera kugira ute kongera kwiba ngo anzanire ubwo ubwo inzara imfatira nje hahandi mu rugo rero ariko iyo nzara nje ubwo irankubita ndi njyenyine irankubita numva nanjye birancanze ariko akaba hari umugabo twe duturanye usa nkaho afite ibintu by'ibiryo mba ndamunetse ndavuga nti umugabo afite ibiryo tu nk'umuntu nyine uri gushabika nto nari ndamuyoberwa icyo gihe rero mbonye bigenze gutyo ndavuga nti se uyu muntu namugeraho niko ubwo urumva ni umwana w'imyaka cumi n'enye ariko ubwo bwenge ukabona ndabufite tu oya nyine iyo ugeze mu buzima si wasoza ikomeye umubiri wese atangira kwishakira ubwo umutunga keretse iyo ufite mama ukavuga uti mama umugati ukabona guhaye igiceri ariko uyu munsi hari uwo wabwira ngo mama nshaka igiceri akaguha urushyi si byose hari uwo kubwira ngo mpi igiceri akaguha umugati n'igiceri kandi mu gitondo bakakwinginga bati ni umugati mwana wanjye ariko hari uri kubyuka ubu ngubu bakubwira ngo byuka usohoke nkinge oya harimo nk'ibijumba bibiri bati nibyo turarara nimugoroba nta na kimusigire ubwo rero mwana iyo asohotse hanze nyina aragenda wa mwana agasigara nubwo wihigira ikiramutunga uwo munsi ako kantu si ukumvishe n'abadukurikiye babyumve neza ubwo rero icyo gihe nagombaga kumenya ukuntu nanjye ngomba kubaho kuri uwo muntu ufite ibyo kurya ufite ibiryo yari afite amateke atunze yari afite inka irenze imwe yari umugabo urugo rwe yari afite urutoki runini rukuzuye amateke gamwe gamera ibyo amakuru yose ndayaneka nsanga ibiryo biriyo agiye kuvoma uriya ari umudivandisite ndamubwira nti rero ni buriya ni uko utabizi ni uyu munsi ku wa gatanu ntabwo urava ku mugezi ati se ku mugezi nabuzwa n'iki kuhava kuko ndi umugabo ntoya ninjye ndavuyeyo n'umurongo ugeze kure ariko uramutse unjanye nkaza kugukomatira nshobora kuguhesha amazi yego ariko urumva nk'umuntu umaze igihe ashonje umaze igihe afite inzara umaze igihe atarya ry'ubusa nari narumye buri umuntu aruma ubundi ntago umuntu aruma ukagira ngo ararwaye kandi ari muzima aruma akuma
ukajya mu kwima ugakweduka mbese uko ukantu kameze nk'inyoni warumye aranyitegereza tuguru tugere namba gateteyi mama ari aransigiye niko nari nyambaye muri iyo myaka yose arishize aranyitegeye avati ntibishoboka abaruzi ko umuntu ananuka akananuka n'ikirenge kirananuka none kikaba ikintu kimeze nk'aho kiri cyonyine ukajya ngo wambaye inkweto kandi utazambaye no ikirenge cyagera kikananuka kigasiga ukuguru none wakanagira akajya ngo ni imbata ikandagiye umugabo ndamukurikirana n'ingwe n'amavunja menshi buriya umuntu ukennye ntagatana n'amavunja sinzi impamvu amavunja akunze gutondagira abantu bakennye cyane ugera amavunja ntabwo yigeza nsibira n'inambaye ibirenge kandi igihe kirekire bom ndamukurikirana ndatoga girangize ku mugezi wamugabo turahageranye dusanga koko babavomye barahari ariko nahoze numva imana kera nahoze numva imana abantu bakajya bavuga ngo Yesu ni se w'impfubyi ngakaba umugabo w'abapfakazi nkavuga nti uwo muntu ubaga se w'impfubyi akaba n'umugabo w'abapfakazi amera ate ni muntu ki cyuje ariko nkumva umuntu ari kunganiriza mu matwi akambwira ati uyu mugabo umwibandeho ntagucike turamanuka rero tugeze ku mugezi wa muntu wongeye aranganiza avuga ati ubu rero ukurikiza amagambo ndakubwira nimara kuyakurikiza uravoma ntangije ngeze ku mugezi mbwira uwo mugabo witwaga nkunuza ntibunuza rero cyangwa kukuvomera ko nta wategereza ngo uva ahantu nkunuza ati shaho kuko ayo maguru n'utwo tuboko n'amaso yavuye umuntu arakeneye ijisho rigasohoka amaso gameze gutyo gasohotse mu gihanga uratanga abantu nanjye ubwanjye ndatuje none ntuye ntigeza na nkuvomereje yo nkwereke erega mba mwatsi ikidomoro ntimwatse njya ku mugezi tuvuga nti mwese ku ruhande ni njyewe ugomba kuvoma imana rero igira agaporotike itameze nk'iy'abantu abo bantu kugira ngo wenda baze bakomate nanjye urumva ntago narindi wo gukomata n'abantu ntago narindi umuntu wavuga ngo ndaza gukomata ndaza kuvoma nkoresheje imbaraga aravuga ati se aba bantu uyu muntu kuko aje gukomata koko noneho bose buzura amaseka baraseka baragenda bamanza baseka gake uko baseka Yesu yongeramo uko baseka Yesu yongera baseka yongeramo baraseka uwa mbere baraguye baraseka uwa kabiri aragwa bose barakwenkwenuka baratembagana na mugabo basekamo bose baragwa noneho n'uri kuvoma nawe n'uri kuvoma nawe araseka asetse rero ikidomori kiramucika kigwa hasi umugezi usigara wonyine wa mugabo arambwira ati urabona ko ugomba kuvoma mu gihe gito ukaba wuje ayo madomoro mpita nkubitamo bagiseka ubundi nakundaga kubwira abantu ntibagiseka wowe uvoma mu gihe abandi bakishimye bari kunywa bari kurya bagahaga ibuka ko hari igihe kizagiraho bigahinduka wowe wisekana nabo wijya no mu kabari nkabo wikwishimana nabo ahubwo bagiseka ugenda uvoma amazi azagutunga ejo kuko hari igihe kizagera imigezi igakama siko bimeze saa ngiyi iwacu harafunze nta muntu uri kwinjira mu rusengero ubwo ni ngo umuntu ari gutungwa nawe yasenze kera icyo kintu uracyumvishe bivuze ngo bagiseka wowe uravoma ndavoma cyambere ndabiri bagiseka barangije nkuraho amazi nakuba nkunziza n'ingwe ufata amazi yawe ndangije kuvoma abantu bati turayamena nkunziza toya hagira umwe ku kidomori nawe yari afite ingufu ngana hagira umwe ku kidomori umugabo abandi bati umugani none murasetsa aravoma nuko nyine ubwo umugabo urongeye namukurikiye nishuza amazi yanjye none navomye ko twabisezeranye ko nimvoma icyo kurya cy'uwo munsi tayari none aho ngaho ariko davide nawe urasetsaga rwose
urumba nari kuvoma akancika naragenda mukurikira tugeze iwacu aho twabaga mama washa ntaho mujyana ubwo bibamba terekareka niko kanatsigaranye kari kunza n'utuzi ntaho wa mujyana gumaho nine nzakurera biki nibiki uvuga ni ntawa ntacunga umyano umugabo bati rero mwana we dore ukuntu umeze uca ukujanuka gwa mu rugo bakankatira ahubwo gumaho ngaho nibakwemera uruzaze nti sawa nagiye mu rugo ariko ngeze mu rugo wa mugabo arambira ati ntagucike wabundi wambwe ngo vuma kare akanambwa ngo uyu mugabo ntagucike mukurikira ariko ntago namvaga ngo ninde nabyumvaga muri nge mvu umuntu aranyongura akambwa ati uyu mugabo ntagucike ndavuga ntirijwe kandi nyamara ntago naye nakamenye ngo ni Yesu Yesu si Yesu konje ntago narinzi ibya Yesu gusa numvaga bamuvuga ariko mfite amatsiko yo kumenya ngo ninde numvaga ko ari umuntu nyine ariko utuye nko mu mahanga noneho ndamukurikira akarenga ndahinguka arenga ndahinguka Yesu rero akomeza gukora politiki umugabo ageze mu rugo asanga iwabo bamutumye unga yo gukiranura barumunabe arambika ikidomore ku irembo ubwo nje ikidomore imbere ndagifashe ndagifata mu maguru gake ngenda ngifata banyigejeje mu rugo yego ikidomore cicaraho aya mazina yavomye ni nayo ndarariraho cyane ndicara umugore araza ati mwa none kuwicaye aha ntoya ndi kuburya ndi kuruhuka kuko y'amazi uri kubona mfite ninge wayazanye ndi gufata akantu k'akaruhuko bibigeze nka saa 12 n'igice afata isafuriya rero yari yatetse amateke arakeka abakire rero ngo ntubajyaga amateke aketse nibishimbo ngo bikonje ubwo mugaba musigiye ibyo ntiyabijyana yo ngo ntago yakundaga amateke y'impirike yego nibishimbo bibiranye mwana aho ziteke yabiranye nibishimbo ngo nuko rikonje ngubwo ngo rirage ngo rirarya inka ikingo ni iryinka ngo ni iryinka kandi nje maze iminsi ntazi nuko risa none umugore asutse amazi abafasha akadeyi agakoza mu musenyi mbona kubisema rakuba ndavuga ni uyu mugore wari afite ubwenge azi byari gukora umugore arafata amateke n'ibishimbo asukemo amazi n'umusenyi yoze n'ikideyi mbona ndikanze ndavuga ni aba bantu ntago ba mbo uyu mugore wapito tamucunga rero we yamateke amena mu kararo k'inka ndavuga iranka ntago yagera amateke ndi hano inzazi imana zirenga igihumbi muvandimwe zirenga igihumbi yego naragiye mfata ya mateke nari mfite umusatsi mama yasigiye ntago nari nariyogoshesheje ugeze ino rwarumye rwarizinze nashize igihe kingana kutogoshwa ubwo warashize nk'imyaka itanu utogoshwa subwo uri kuvuga ngo utogoshwa wari ugira ngo nogoshwe nande none njyewe nta muntu wari udufitiye impuhwe twe dufite bene wacu ko ntago bari batwitayeho ndetse banafite ibyo kurya babiha n'inka imyaka itanu irashira ndagenda rero mbwira akamasa buriya hari ukuntu wizera ikintu kigakora nabwiye ako kamasa kari akamasa kari akanyane ko kakamasa reka bwa niwe wa kamasa we uyu munsi nta mateke urarya ahubwo mfite umusatsi hano uranuri gatamo rimwe umusatsi kugeza icyo gihe ntago habuze minda kandi nka rero ko umusatsi uri mwinda ni fresh uzi ikintu ukundaga ni igi kimwe ubuzima bwawe njyewe icyo kurya twangondikira nkundi inyama ubwo rero ako kamaza kari kabonye inyama ndagugahereje akamasa gakubisemo rimwe ni rimwe gusa kakubisemo amateke si kongiye kuyatekereza kongiye gutekereza si byo bamenyemo ubwo kari gataga mu mutwe nje nunamye ndya amateke ariko ya mateke ubyibuke yaguyemo amasogororo yego kayakandagiye yego harayo karumye karacira mbese biranduye
bigeze mu nda rero idaheruka ibyo kurya amateke arimo n'umwanda birandya uko byandyaga rero ndataka wa mugabo yaje kugaruka asanga ndi gutakira mu kiraro cyiki cinka aravuga ati se uyu mwana yinjiyemo no gute umugore ati ntago nzi uko yinjiyemo umugabo ati rero mu muhi byo kurya iriya ninza rigiye kumwica batadufunga wabyumvishe ko Yesu atangiye kugabura ubundi nyine ntago ngewe indirimbo nayiririmbye ko ari umuntu nabonye ninjye ubwanjye bwite ngewe urumva ko atangiye kugabura deregite mbanje ku mateke yego yari yanduye ariko wibuke umwanzuro barawufashe n'uwo barategetse bati oya none harya yanduye mu muhe kubiraye twa niki n'inzira bakagira ute bakadufunga iyo gahunda riri bakigambira mu mugambi ngiyumva ndavuga nti rero ubwo ico giye hasahe nkahahozemo fani ni hakomeza guhora bashobora guhita bahagarika guteka ubwo nakoze iki rero nakomeje ndataka kandi hanahoze umune narinda hora gakaza se yego da kwako bavuze ati umwana ninzara mu muhimbi nagombaga harahoze hahoze rero ndavuga nti ni hahora nkabigaragaza baravuga bati harakize ndakomeza rero ntibe data we ntiyanumva aho bigeze none se cyari igihe cyo guhora ubundi hari igihe cyo kurira n'igihe cyo kuririmba cyo gihe nari ndimo nagombaga kurira kuko nagombaga gutungwa n'amarira yego noneho banze ni isahani nini mu buzima bwanje na mama kiriho mama yari umusirimu baduhaga dusahane tutoya kutujyo twiza nyine amagi bya gisirimu kuva nabaho nibwo nari mbonye isahani cyari igisahani cy'icuma kinini cy'igisiniya mbona barakizanye cuze bati ngaho rya ndavuga nti ye nafashe ikirayi cya mbere naragitamiye ngira ngo ni nk'ibombo ndikumira ntabwo nahekenye ibya mbere n'ibya kabiri sinabihekenye isahani mbanyishize hariya ubwo bagiye kuzana amazi ngo yo gukaraba hari abantu bo bavuga ngo gukaraba buriya hakarabaga hari igihe cyo gukaraba n'igihe cyo kurya icyo gihe rero ibintu byo ngo ngurankarabya nari nsanzwe ndi umucucu bazanye amazi ngo n'agasabune ngo nkarabe basanga isahani ndi kuyigatisha ururimi nakuyeho kare ndavuga ni rero ntibisaba kongera gutaka kuko nto mazi ndavuga nti munda harongeye ntongera ndakomeza umugabo ati nibyo narinda ajya mu bimuhe ariko tubone ko iyi nzara yakira agasubira mu rugo nabyo baba barabimpaye noneho akana kabo gato kabonye ibibaye karavuga kati nanjere kamuhe karaza kati nguhe n'ibi byiyiye si shaho kurinda wambaza nisukaho kana kamenaho birakaryohera kabona ni byiza kuja karamenaho kakaja kuyora kakazana ubwo kamenaho kagasubira kwa nyina mama mpibindi nyina kagahereza kakaza kakamenaho uwo munsi narariye ndarya kugeza igihinda ibereye nk'ibuye uwo munsi natangiye kumenya ko Imana iriho kuyisagabura ntangira kwizera Imana ntabwo ari cyo gihe nese ndirimbo ahubwo ngaho narageze aho ndavuga ntanu nta kuhava bwarake mu gitondo barambwa bati ni uguca urasubira iwanyu bwake mu gitondo no gusubirayo mpita nzitura inka zose zari inka zari umugore afite inka ebyiri hari n'uwamuhaye indi n'izase zose ndazitura zigeze nk'umuririndwi njya kuragira ubwo abashumba bagiye gukanguka abana babo basanga inka nta n'imwe iri mu kiraro wanduruye barashaka barazibura nawe kumbi inka njye niragire mu kivunde hirya ntasemereza simaze guhaga inka ndazicura ndazirika bagiye gushaka babiyake baba bati ubwo bazijyanye nta muntu abacenyezi bazibye babona inka nziza nyiza hasi
bati mu muhibi ryarye atahasubiye mu rugo barabigo barabimpereza ubwo ndiye kangahe yego uruko barandiye kangahe gwe kari kabiri ni gatatu Nezibisi byari ibiryo ni gatatu nibutse koko byaramara ariko rero ntago uri kwikurikirana mwari kare bwa kabiri ibya nyabyo ubwa gatatu bavuga bati mu muhibije yarushe arya atahe yego ubwo bamaze kubimpa ndavuga ni rero ubwo no gutaha ni nta kibazo naratashe se nese mfata imigozi ndagenda ahantu hari bishanga ndahira uwo nsabye ibyatsi ampereza ibijumba jumba ndazana ntundira za nka nshaka inkuyo ndazihanagura inka basanga ziri kuri gata muri wa musatsi umugabo aravuga ati ninde wahiba ubwatsi ntininje bwari bwinshi cyane ntago nzi imbaraga nazikora ariko umuntu wari umaze kurya kangahe gatatu ntago yazibura ninde wahiba ubwatsi ninje ninde wazigaburiye ubwatsi ninje afite ukubona asa nk'ufite uburakari ariko bwa burakari burimo ibyishimo ntago bizi se ninde wakoze ibi ariko ukabona arimo akantu ko gusekamo ndavuga nti umugabo nyamara nubwo byageze nyuma yabaza ati mbwira ninje ni wowe ninjewe ni wowe wahiba ubwatsi ninje ni wowe wazihanaguriye ninje ni wowe wazisasiye ninjewe atumva sha bazandega iyo bashaka bazanavuga ibyo bashaka ubu ngubu sahiye umbereye umwana nanjye nemeye kukubera umubyeyi guma hano icyo nzarya uzarya icyo nzanywa uzanywa icyo guma hano uko niko nabwire yikota uko niko nabonye akazi amaze kuvuga ati umwana wanjye nona nkurikije ubukoryo nkubonye wiziritse umva mbwe n'umugore ati taha ndavuga ni ntago nataye ikigihe ntunagira mu rugo ati ryamura ataha mu gitondo ahubwo utaha mu gitondo mbyuka niziturira inka njya kwiragirira ati ngaho ryo utahe aho kugira ngo mbye ntahe njya kwiyahirira aravuga ati rero ntabwo nakwiteza umukozi nk'uyu nguyu ho namuhura afata umwanya avuga ati bandega iyo bashaka ubwo rero nuvuga ngo ni uku nguko yahise avuga ati guma hano mpita mpinduka umwana ntangira kujya ndagira za nka bitarombo n'ubushobozi ntangira noneho kujya ndarya afite umwana umwe ntubaryaga ibikonje ubwo ibikonje urumva byararyaga nde kumva ko bose ataryaga ibikonje mwabuja ntabyikoze umwana wabo ntabyikoze ngaho nawe nk'umuntu ushinzwe amakuru kurura umuntu waryaga iyo mere naryaga ibishushe nkarya n'ibigize ute n'ibikonje ubwo ninjoro narabitikuraga mu gitondo reka da mu gitondo ubundi naba mu gitondo kare kare narabifataga nkabiheraho yaje kunza isafuriya agasanga nayogeje kare nayinogeje nta mpamvu yo kwivuna mabuja mba nayogeje kare ariko ubwo iby'ingenzi nabaga nabibitse nyine kwa ntuza ariko rumva rero nese mbona ibyo kurya kandi bishitse urwo rugo narubayemo imyaka umunani narubayemo imyaka umunani ntunzwe n'uwo mugabo ubwo nararagiraga nkahira nkavoma nkatasha nkahinga nanjye bakita ukorera ibiryo mu myaka makumyabiri ariko ndya nkahagamwa narabiryagamwa kuko bo birishwaga gikire nge rero ntago nigeze ndya gikire baririshwaga bakikoreshwamo ngo ubwo barahaze ibyo basaguye byose nkabikusanyiriza kuyanje ubundi nkarya rero ndaje mbagasore uzi ukuntu ari icyo mbaye mwa tuzakomeza ubutaha ndashaka noneho kumenya uva muri urwo rugo wahavuye ute bigenze ute icyo nacyo tuzagikomeza ubutaha ese wahavuye ute bukomeza ute bukomeza ute byageze aho uririmba biturutse kuki byageze aho kubera iki ugezeje iki gihe utari washaka
ibaze byose tuza okay ninde wakuroze kugira ngo urware ubikiragi igihe kingana nk'iki ngiki byose tuzagenda tubihana tuzabivuga nta kibazo yego uyu ne saraga baratwa turi kuganira ku rugendo rwe nagiye gukunda indirimbo yesaraga yesaraga bura ndayibakomuje cyane hagiye yo ndirimbo wayishakayishakira hehe boom wanditse saragabura yibona wanditse saragabura yibona ndika yesaragabura twumve wanditse jambo yesu aragabura iyo ndirimbo urayibona weho turi kumwe urayinshakira mugengigana na yesaragabura yesaragabura numuhanzi numuhanuzi ni numuvuga butumwa yesaragabo aba bantu bari mu buzima ngubwo arubayemo tugeje kwiyo episode twa tugeze aho ngo dufungiye byabi ni byose byabanje nicye kintu wabashishikaza cyangwa se nicye kintu wabagira mu buzima barimo mbum twize byishi twize byishi kandi twabonye byishi muri yisi urumva nuwo nguwo kugira ngo anyemere nuko yambonye mu bushobozi kino gihe rero ubushobozi nta buhari habushubuzi dufite eh wayibonye yesu aragabura yego nyine wanditse mijyo jambo yesu aragabura indirimbo urayibona hatotishe ngufita gasura igoda bizubagize ngo uragira ngo ntunsa nabike ingoda hakibazo gihara ariko koko yego aragabo inama twagira abantu urabona imbaraga ntago zihari yego ntabwo zihari isi yamaze kuzura abantu bose bari kwirwanaho ubu ngubu imbaraga zihari dufite ni Kristo iyo ufite Yesu iyo ufite umwami nubwo wabubabaye ijambo ry'Imana avuga ngo ahari kurira kwararira umuntu ninjoro ariko bwaca mu gitondo impundu zikavuga bishatse kuvuga iki nigerageza n'imbaraga zawe ukirwanirira nta kintu uzaronka ntabwo uzaronka ariko nugerageza kwizera Imana ugakoresha ingufu zo gusenga cyane uzaronka kuko ibintu bidutunze ubu ngubu dutunzwe nawe dutunzwe na Yesu inzira twarangira abantu ahantu twarangira abantu hari ibyo kurya hari imyambaro ntabwo namurangira se wabo ufite amafaranga ndetse nawe ntago ndamukurangira wowe wamumarira iki ntabwo namurangira mama we cyangwa papa we umuntu igihe kiragira agakira ikindi gihe kikaza akagira ate agakena ariko Kristo uko yari ari kera n'uyu munsi ni ko ari yesi birashoboka ko yakurindira mama ukurera ukwitaho akamukurindira akarinda n'icyo akora bigatuma ugira bwa buzima bivuze ngo ntiwishingikirize kuri mama ubwo wishingikirize kuri Yesu urinze mama noneho birashoboka ko hari inshuti ikwitaho cyangwa se hari bosi ukwitaho wimwishingikirizaho ahubwo ishingikirize kuri Yesu wamuremye yarangiza akamuha ka kazi nawe akaguha kandi noneho akomeza murinde ka kazi gakomeze kagira ute kabombe si mu buryo bwose uwo kwizerwa ni Kristo wenyine niwe ugira icyarema mama kukirema akagikomeza ayo niyo makuru yizewe nibwo buryo bwiza nta yindi nzira n'imwe yo gukiriramo keretse kwizera Yesu Kristo Yesu
ha yesi ragabo ntago nananirwa kugendera kuri ibi bintu mbivugaho nk'umuntu w'umuhanuzi yubonye abahanuzi bo muri iyi minsi uko basigaye batwaramo ibintu harimo abahanuzi bamwe basigaye bita ba kibuno ariko hari n'abahanuzi bazima biragoye cyane gutandukanya umuhanuzi wa kibuno n'umuhanuzi nyakuri yubonye iyi minsi turimo ni iminsi imwe ya nyuma bagiye bavuga bo iyi minsi turimo ni minsi igoranye ni minsi igoranye hari abari guhanura mu buryo kugira ngo aronke iki kintu nacyumvishe akaba yarabigize umwuga bivuze ngo nimba yaragize umwuga wo guhanura ntabwo uhanura utumwe ahubwo byabaye akazi guhanura rero mu buryo bwiza ntabwo guhanura ari akazi guhanura umuhanuzi ni intumwa y'Imana nakazi ahabwa bivuze ngo ushobora no kumara ukwezi Imana itagutumye igoda birashoboka kumanuza amara ukwezi adahanuye none weho weho aho ugeze hose uri kuvuga oya ntabwo ari ibyo ntabwo hari umuhanuzi nyine utumwa hari n'ababikora mu buryo bw'indamu aburo n'uwo bita ba kibuno ariko umuhanuzi w'Imana avuga ibyo abwirijwe n'Imana rero ntago byoroshye muri kino gihe iki gihe amatorero yose ameze ari mu kaga amatorero yose ameze nk'aho ahagaze nubwo batabizi ariko barebye kuri ikintu kiri kubitera ni bwa buhanuzi nyine ubwo uvuze umuntu akisanga itorero ryaragutse akumva ko ariko bizahora akihanurira amahoro kandi adahari rero muri bino bihe abantu basenge Imana iri kuvuga kandi ikavugana n'abantu bayo bazabasha kugenzura basobanukirwe umuhanuzi muzima n'utari muzima yes giye kubana umudukurikiye uyu ni yeseraga badukomeje kuganira ariko nanone kugera ku musozi w'ikiganiro cyacu gusa ubuhamya aragabura atanze ntimwumve ko ari hari abikazi wapi agabo ari igice kisoje n'igice gisigaye igikaze cyane ni ikihe yewe ibice bisigaye nibyo bikaze wewe ni intangiro ubundi aho urumva ni igeragezwa ry'umwana tutazi n'ibyo ari byo hari ibigeragezo rero Imana yagiye iduha turi bakuru tuzi ukuntu umuntu ababara ubundi hari igihe umwana ababara ariko avuga ati ndababaye banarangaburira hari igihe rero twageze hahandi bagukubita ukanaburara rero igice gisigaye nibyo bigoye nibyo bikomeye kuko nibwo twe dutangiye ishuri ry'Imana twavuye muri iryo shuri ry'ubuzima bwa kera tuza kwiga ishuri ry'Imana twiga ibintu tuzi tumenya ko Imana ushobora kuyikorera kandi ukenye twagezeho twiga ko Imana ushobora kuyikorera kandi ukababara twagezeho twiga ko Imana ushobora kuyikorera kandi ugasonza ukambara ubusa Imana wayikorera ukaraba utariye Imana wayikorera ukagenda n'ibirenge utayikorera akagenda n'imodoka icyo kintu zisi ko kimeze umukozi w'Imana arara agatari iki udakorera Imana akabona yo kugura inzoga akabona yo guhindaya akabona nawe kwicisha bagenzi be ariko ukorera Imana kugira ngo ubone yo kugura ibivumba umufungo w'ijana bikaba ingora abahisi birashoboka rero ko wakorera Imana ukarara utari iryo ishuri naryo twararyize cyangwa se Imana ikakubwira ngo ndakugaburiye wajya mu rugo kaburara oya ubwira kubwira iti yo irakubwira iti ndagutabaye ikabikubwira mu butayu bwo gusenga wagira mu rugo bakagufunga ati wajya mu kigezi uti none ni gukiti ubu mu butabazi nabwo hari ibindi wari ugiye guhura nabyo bitabirenze ibi muri gereza ibindi mane dukwepesheje hari igihe ushobora kurara utariye ubundi uwo musore warya ibyica ubundi ntago Imana ibikora kubera ubugome ahubwo iyi si yuzuye ibyica gusa Imana irashobora kukwima imodoka kuko iri kubona ari iyo mva yawe ikavuga iti aho kujya wicwe n'imodoka ejo uragenda n'iki n'amaguru ishobora kuvuga iti nimuha urubyaro azarimbuka urubyaro ikarukwima bitewe n'imyitwarire n'imyifato
yego ikazaguha umwana mu gihe yateguye kuko ibintu byose ni Imana ibitegura ntabwo rero abantu bose yego ntabwo abantu bose bazabona amahoro nkuko babyifuza ahubwo Imana niyiza hana amahoro yacari nduvuga ngo ahangaha hari gihe ushobora gutunga imodoka ikaguhira ariko hari undi muntu ushobora gutunga imodoka bikamubera umwako cyane sibyo njye numva ngane n'igihe ngo nshobora gutunga imodoka ngikananira nayiba nayigurishira gabura cyangwa se nganayimwira impani kamuhira kambira ngiye no gupfa gisuye muri garage ubwira pfira iki ubundi nduvuga ngo hari ibintu ibintu nize cyane ibintu nabonye Imana ashaka kunyigisha ashaka kunyigisha ikintu cyo kunyurwa kunyurwa burane kunyurwa numuti buriya kuno kwitotombera Imana cyane ntagabari byiza guhura n'Imana kawugura n'ikigeragezo mana wampoye iki mana wampoye iki ari abasenga bavuga ngo mana ngo none ngo nimba ari ibyo ngo sinzonjya no kugukorera reka da ntuzonjya kuyikorera se ni wowe wenyine yaremye wowe ushobora kuridukuga ukagwa hakavuka ibihumbi n'ibihumbagiza bigusimbura gukorera Imana ni inyungu zacu bisaba kujya ngo wihambire uyibe hakaramata uyitegereze utagize ute utarambiwe nicyo kintu naracize ahirwa abihanganira ibibagerageza byose kuko nibamara kwemerwa bazambikwa ikamba ry'iki ry'ubugingo yego uyu ni Esra Gabura mwagiye mu mukunda mu ndirimbo nyinshi ushobora kumurebye ukabona Esra Gabura nibuze Esra Gabura jya muri comment wandikemo Esra Gabura naragukunze n'indirimbo zawe ndazikunda ariko warabuze ndakukimujinja warabuze naheruka kugeza indirimbo ibyo nabyo zabidusobanurira tuzabisobanura mpamva daheruka gusohora indirimbo hari igihe umuhanzi ukunzwe hari igihe cyo kurira n'igihe cyo kuririmba hari igihe cyo guseka n'igihe cy'umubabaro hari igihe cyo guhinga n'igihe cyo gutera rero hari igihe twagezemo turaririmba haza ikindi gihe abantu baratubura ariko ntabwo twigeze tugwa twabisobanuye kare twagezeho turagwara tugera kure aho twagezeho tuba ikiragi tumaze igihe kinini tutavuga tuzabivuga rero tuzabwira abantu ariko uburwayi bwa hari ibintu bimwe basobanuriye nshaka ngo abantu bazabyumve neza bino bintu by'amarozi kuna abantu basigaye baruga bikaducanga ubona mu itafari tuza Imana nidushoboza tuzabibwira abantu ariko ubundi bagomba kuba bigengese bakamenya ko iyi si bariho hariho umwami w'umwijima mbese izi tekenike bagiyungira z'abarozi basigaye bakoresha nashaka tuzaziva umuzi n'umuzingo tumaze kurireba neza izi tekenike tuzimenye kugira ngo abantu babashe kumenya iki tekenike abarozi basigaye bakoresha uwo dukurikiye ushobora kuba wakunze Esra Gabura ushaka kumuganiriza ushaka kumuvugisha cyane cyane ko Esra Gabura afite impano nyinshi afite impano zo gusengera abantu bakaba bakira afite impano z'ubuhanuzi afite impano nyinshi nizi Imana mushoboje zose Imana mushoboje arazikoresha ni numuvuga butumwa n'umunyamasengesho ushobora kumukenda mu buryo umwe cyangwa uburyo bundi gusa icyo mba ndashaka ni ukumunyandikira muri comment ngo dushaka nimero z'umukozi w'Imana nk'uyu Esra Gabura reka mwinginge musabe nimero ye nk'uko yemeye kuza kutuganiriza kugira ngo kino kiganiro kizagira abantu mu gihindura cyane cyane kare episode ine episode ya mbere dutangiye tuzakurizaho izindi episode tumwinginga duhe nimero ye narangaza kuduha nimero ye araza kudusengera bom ntabwo twayibima yego nimero yanjye ntihinduka ni 0783 83 81 yego twasubiramo 0783 83 81 yego yeah yoni nimero ya Esra Gabura ushaka kumusuza wari waramubuze kuko nzi cyo za ndimbo za zageze kuri Esra Gabura nikiga kusuza aragezeyo oya nsi twakoze twarakoze kandi n'ubu ngubu n'iyo gahunda turimo gushaka imbaraga mu muhogo kujya dukomeza akazi nta kibazo Esra Gabura muzamuvugisha gabo dusengere katubasabe umugisha ndagira ngo abantu muri kutwumva mwese ntabwo ari njyurema nge sinakora nta n'igitangaza nashobora ariko nkorera ni umunyabitangaza uwo nkorera afite ubushobozi n'imbaraga niwe ufite icyifuzo
aka kanya twafitikanya ukizera ndumva imana yacu yabasha kugusubiza mu kanya gato yakora igitangaza ntabwo ari ngombwa ko wiyiriza igihe kirekire naka kanya imana yagukorera igitangaza birashoboka ndagira ngo n'abantu mwese dufatikanye twice bugufi imbere y'imana tusenge imana yacu wakoze kubana natwe muri kino kiganiro kandi ntago twiganirizaga ubwo twaganirizaga abantu bawe abantu bawe bafite ibintu byinshi bagose kandi yo twavuye hari abakiriyo ndetse ari n'abazajyayo kuko twavuyeyo dusigaye abandi abandi nabo twasize no bavuyeyo hasigara y'abandi vuze ngo iryo shuri na n'isa hari abaryiga ariko batari bamenya neza ko ukuzanya n'ibikomangoma ndi kukunyinga kugira ngo abakibabaye niwo mubabaro wa kera ubagirire ibambe ubafashe ubwo bavuba bameze neza nzagushima hari n'abandi bari mu kindi cyiciro cy'umubabaro bababaye kandi batunze ugasanga umugabo afite umutunzi afite imibereho iri hejuru ariko akaba afite umubabaro mwinshi umurenze kandi atunze abo nabo barebe kandi ubagirire neza hari ababyeyi batunze ariko ibyo batunze bikaba bitabahesha amahoro abo nabo barebe ubaha amahoro yawe twese muri rusange buri wese nuko ababaye nuko ufite agahinda n'ikigeragezo uce twese utwiteho utuzirikane tugirire neza ni mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu amen.